itangaza ukuru sari kicyabaye RMC iracyari ho Rwanda nta tegeko rishya nta kintu kishya cyabaye mu itangaza ukuru cyo hari ministeri ubugomba kuvuga ngo cyangwa ministeri ntago wayitangamo kado ariko ibyo bya sport bya culture bya entrepreneur yabyatandukanye nta ministeri mfobeje ariko niba naguhaye urugero ko hari igira ministeri cyangwa ntimugire ubuzima bugakomeza hari n'izindi za zitagira abaministeri tukabaho ariko hari n'izabura ministeri umunsi n'amasaha 24 ntituyamare ko niko kuri abantu bagiye bamenya ku ntago ari ukuvuga ngo hari ibyo noroheje uko niko kuri igihugu kigize ibibazo ntibikabe kigize ibibazo bikomeye dushobora kugira ministeri zitarenze 8. Umvise se umuntu ngo ari kuzaburana 2027? Umuntu ukwicaye imbere se azaburana ryari? Gise se zaburana 2026? Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension. Ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye. Kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquid. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho, cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diyabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife, icyizere cy'ubuzima. Korea Automobile High Technology Limited. Izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai. Zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga bakanishi bakagikoraho rikaka. Niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo, hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha ba rupigapiga ngo bayangize kurushaho. Aha hari na pièces zose z'imodoka zakorewe muri Korea, bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks, yaba ya motera, ya boate na ya feri, atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba. Bateri nange imodoka igasubira na gaciro bayoze gatahari mutongoro. Namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho, ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology, bakagukorera maintenance imodoka igahora ari mu ryenge. Ni Gikondo hateganye neza na paruwasi gatolika ya Gikondo. Twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira weekend nziza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda. Turi kumwe na Karegeya Jean Baptiste Omar. Karegeya uraho neza? Uraho neza Jado. Na mahoro. Yego. Ntabwo nari mperutse umuntu unyita Jado. Yego. Yose ni ayawe. Nari ntangiye kwikanga ko atari njye. Umeze neza? Turaho bisanzwe. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda agiye kurahira, nibyo tugiye kugarukaho. Turagaruka kuri manda ishize, twibande ku by'ingenzi byayiranze, hanyuma turebe kuri uku kurahira ndetse n'icyitezwe muri manda itaha. Karege, reka dusubire inyuma kuva 2017 kugera 2024, iyi guverinoma isoje icyuye igihe. Ni ibiki by'ingenzi umuntu yavuga byayiranze ku buryo umuntu hari nibyo atazibagirwa mu byo yagezeho? Ni byinshi. Imyaka irindwi ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko ni ukureba mu mpande zose, mu bijyanye n'ubukungu, ukareba muri za nkingi dukunda kuvuga, imibereho myiza y'abaturage, ubukungu, ubutabera n'ibindi. Urumva rero ko mu by'ubukungu niho tureba n'ibikorwa remezo. Urabona ko stade yaravuguruwe, bigitangaza ku rwego rw'isi, n'amastade yandi yaravuguruwe, yahuye na Nyamirambo zihindura n'amazina byinshi. Ngira ngo sinibuka hari n'igihe yazi, ariko niba ari muri ino manda nabyo byaba ari muri ntuza muri kadire y'ibikorwa remezo. Ikibuga cy'i Bugesera nacyo kirakomeza, ubwo ni muri kadire y'ubukungu. Ibintu ni byinshi, amahoteli yagiye yubakwa, ni ibintu byinshi
kandi n'ubukungu bugenda buzamuka haba mu buhinzi haba mu bituruka ku ubukorikori na business n'ubukerarugendo mu rwego rw'ubutabera urabizi ko ngira ngo y'iminsi niyo y'imanda niyo hafashwe mu rusesa bagina rusesa bagina urubanza rutari rworoshye cyane burabyibuka ubwo ndavuga ko rutari rworoshye kubera ko rwasaga n'urimo impande nyinshi abanyamerika Katari abavoka mpuzamahanga buriya buriya rwaberaga aha ngaha hari abavoka bari korianta bari hano avoka bari muri Amerika ko nabibonye mu gitabo cya wa mukobwa wa rusesa bagina nabandi benshi urabyibuka mu rwego rw'ubutabera abanyamakuru nibwo bagiye mageragera ari benshi ababuranye abakiriye bataraburana ku mpamvu nyinshi ibyaha bijyanye n'itangaza byitirwa itangaza nkuko ariko navuga byakozwe n'abita abanyamakuru cyangwa abanyamakuru donc harimo kategori nyinshi iyo mvuze ngo abiyita ni nkuko nka barashidi ba hidamange ibyaha babikoze biciye mu gutangaza ariko ntibari abanyamakuru abyo mvuze abanyamakuru ugomba kuvuga bavuga Jean Paul na Theo umubavu avugamo Karasira Emabure nkavugamo na Negra Teogene Manakiza nawe yagiye yo aragaruka gakira aracyariyo babahungu ba Shadrake bangahe nabo ni muri kino gihe urumva muri yo cadre harimo byinshi mvuzi zikomeye ariko hari nibindi zababamporiki bandimbati ba Prince Kiti ni ibintu byinshi byabaye by'umuntu wayibuka ariko nanone tukibuka ni ibintu byagiye bidukoma mu nkokora cyane cyane icyorezo cya Covid cyatumye abantu igihugu ubuzima buhagarara hafi imyaka ibiri zaguma mu rugo za buri kanya hari abahamaze no gutakaza akazi burundu kuko nk'umuntu wari umuseriveri mu kabari kakamara amezi 18 kadakora akajya mu cyaro agatangira guhinga ntabwo aho tuwari dufunguriye bashobora kubahamagara ngo garuka ukore bafasha abari aho hafi cyangwa nawe yaramaze kujya mu bundi buzima ibyo byose byafegise n'amashuri abana bamwe batishuri muri kiriya gihe bamwe bajya mu bindi bajya mu mirimo ibyo kwiga bibavamo ni ibintu byinshi ntabwo wabivuga ngo ubirondore birangize hanyuma bien sûr n'ikibazo cya Congo kirongera kirazamuka M23 nayo yaje corona sanaho irimirangira ni ibintu ntago wabyibuka byose ngo birondoro birangiza ariko hari ibyabaye muri numanda ya kirindwi n'imyishi katurebe ku rwego rw'ububanyi n'amahanga cyane cyane muri aka karere kacu abaturanyi no hakurya y'abaturanyi imanda twavuga ko isize wari ugikomoje cyose imanda ni nayo yarimo n'ikibazo cya Uganda na Uganda imipaka cyari twatangiye imanda imipaka ifunze tugira amahirwe afungurwa nayo hari icyo byafixeho gufunga ku mpaka wa Uganda hari icyo byafixeho ntuza ubukungu bw'u Rwanda byabaye kwiyubaka kugira ngo habaye ibikorwa byinshi byo kugira ngo ababuze abanyarwanda kujya guhunahuna nk'uko bamwe babyitaga bajya gushaka twa kawunga inganda za kawunga ziravuka bajya gushaka ibyuma inganda z'ibyuma ziravuka inganda nyinshi zavutse muri kino gihe kubera iriya krize mvuga ngo iriya krize hari abo yigishije gukora yatumye abantu bishakamo ibisubizo by'imbere mu gihugu rero urumva hanyuma u Burundi nawo wafunzweho rimwe urongera wafungurwa urongera urafunga n'ikibazo cya Congo cya Congo cyo ni nyine hari umukomediyene uherutse kuvuga ati ndahiriye kagahungu kambera kagabo urukundo rwacu ruzahoraho nk'ibibazo bya urukundo gukunda ruzahoraho nk'intambara za Congo karagishe cyane ubu nahise akashe yarimo nubwo nk'uko uvuga ngo byabaye umugani intambara za Congo zo ntizirangira ariko nuko nyinshi zose ziza zimvurvingamo abaturanyi u Burundi Uganda n'u Rwanda kandi u Congo yikikijwe n'ibihugu 9 ariko ntahandi Centrafrica reka da Zambia reka da Congo Brazza reka da aho Uburasirazuba akenshi niho wumva
wabese Kongo izwi gira ngo urebye no mu urebye nko kwikarita ishingiye ku mateka n'amakuru hari intara za Kongo zitajya zivugwa mu makuru utamenya niba zinabaho ariko iyo za Kivu uburasirazuba bwa Kongo burazwi pe niba umuntu avuze intambara muri Kongo umuntu ahita yumva burasirazuba reba munusko ihamaze imyaka 20 hari intara zitazi casque bleu zitarabona umusirikare wa UN ariko hariya babaye ugira ngo niba barana habyaye n'abana ubu bariga ngira ngo umwana wabyawe na munusko akaba yarangije secondaire urumva rero byabaye ubuzima niyo mpamvu wa mugani urukundo rw'uriya mu comedienne ruzahoraho nk'intambara zo muri Kongo karege tugaruka imbere muri guverinoma abaministre bamwe bagiye bafungwa bandi birukanwa mu nshingano niki wibuka muri guverinoma icyo igihe ni byinshi bose ndebe ibyo gufungwa gusa kugwa mu makosa kuvugwa bobo ibyo byose burya abamambure ba guverinoma ntago baba bafite uburemere bumwe simbizi niba mu Rwanda banahembwa kimwe hari ibindi bihugu mubanza mukanegosi rwose ministre wa finance ministre w'ingabo ministre wa ubanye n'amahanga rimwe na rimwe n'uwa sante kubera ikibazo gihari donc nuvuga ngo mu bindi bihugu iyo ugiye gukora guverinoma uhamagara umuntu mukanegosi uramaya hakaba rero ministeri ushobora twakugeneye urayemera cyangwa ibintu nk'ibyo hano rero icyo mshatse kubivugira ministeri sivuga abaministeri ministeri ntago zigira uburemere bumwe hari ministeri zitabaho ubuzima bugakomeza ariko noneho uko ministeri ikomera ni nako ministeri wayo akomera ni nako kumuvuga cyangwa kutamuvuga biba bifite icyo bisobanuye urugero kugira ngo muri iyi manda kuko ndabyibukira kuri corona ministeri y'umutekano yabonye ministeri nawe turongera turamubura irongera iricara ibona general Nyamvumba nyuma koronije sinzi niba yaregeza anafungura ibiro icyo gihe muri ubwo ndabyibuka cyane kuri corona Diane Gashumba muri Minisante urubanza rwa Bampora iki nabyo bigoranye afungirwa iwe tubona ubudasa Isaac Munyakazi dosiye y'indonke bavugaga habaye mu byinshi ibivugwa ariko hari abandi kubera na ministeri zoroshye bitasakuza gacyodu hari aho numvise ngo hari twita ya byansi y'ibyahiri topu ko ministre yaragiye kwakira indonke ariko kubera ko ntabwo byatinze burya non seulement nka Bampora iki we ni izina riremereye kurusha ministre inshingano yari afite cyane ko atari no zose yazize niko gikwere ku muntu uremereye umuntu uri muri ministeri y'umuco ariko akajya akazira icyaha cyo muri mu myubakire n'inganda gikwere ku muntu umuntu waragize ariko ntabwo uvuga imbaraga zidasanzwe mu buryo umuntu aba yari yubakiye izina buryo umuntu uba warabanje guca mu mivugo agakina amateatre akagira gute aho ari hose baramwumva kumuvuga buriya niyo yagira ministeri y'ikisi niyo yabura ministeri y'isuku nta cyatuma atamenyekana niyo mpamvu ibye nabyo byagize ntuza we nta ministeri yari afite ntabwo ihambaye ariko cyane ko atari nayo n'ibyo akurikirana ngo bidafite aho bihuriye niyo ministeri ariko nawe yagize urebye nka aya we nyine n'undi wundi yes ibindi se handi izindi za ministeri byagiye biba ni bisanzwe Minaroke Minaroke ngira ngo twatangiye amatora ya 2017 yabaye hariho kaboneka niko ntekereza Gatabazi icyo gihe yari umudepite aramamaza akimara arangije kwamamaza bamuha kuyoba kuba guverineri w'amajyaruguru Minaroke irimo shyaka yego hanyuma shyaka nawe nyine yasimbuye kaboneka nawe na shyaka mu kwamamaza na shyaka yari yagaragaye cyane yari yaragaye mu kuko ni umuvuzi burya
n'umuretorisie donc kuvuga kwegeranya amagambo ni ibintu bye nawe aba abanza abanza kuyobora simbwegira ngo kaboneka hanyuma gatabazi kuri ku guverineri yigeze guhobye yigeze kwicazwaho gatoya avuye mu guverineri aba ministre nawe ntawamenye uko yavuyeho nyine ariko buri agatabazi yamenyekanye mu bakono kurusha muri Minaroc yego hanyuma ubu Minaroc uhari nawe yabaye guverineri w'intara y'amajyaruguru igihe gito cyane gishoboka nawe yari yagiye ku buryo bwa horoscope kuko yari meya wa Musanze Musanze biyanyuma icyo gihe twazifite ministre w'intebe Murekezi abari Musanze Musanze nirwa mu matiku mbyumva hanyuma bukeye meya Musabyimana baba mugize guverineri in titre z'inkuru zose zavuga ngo meya w'akarere ka nyuma niwe uyoboye niwe yoboye intara ariko nabyo bikagira uburyo bisobanuka ahida uruhare yarafite mu namatiko cyangwa se kumugira guverineri byagabanya n'ibyo bibazo ndabyibuka ko anakigeraho nagiye no mu biro bye rwose kumufelicita hanyuma ava yabikora igihe gitoya ahita aba PS Minagri n'undi tugiye kumva twumva baye abaye ministre wa Minaroc yes nawe nyine abitangira batangira ukuntu nyine ukuntu yatangira kwikomita itangazamakuru abakomisiyoneri barusahurira mu nduru tubana gutyo nyine tubana gutyo urumva muri Minaroc nta bidasanzwe ku buryo umuntu Minaroc ari abantu bayoboye ukabumva ayikaboneka ba James Musoni umvaga ariko abo bandi bari bafite uburyo butandukanye ndibuka ikibigano twakoze Shyaka simbura kaboneka na gatabaza simbura Shyaka donc imvugo byaragaraga hari umuntu uyobora dofaso akademike undi akayobora dofaso politike undi akayobora dofaso diplomatique undi akayobora nk'ikisi sinzi ukundi kuntu hari izindi nkufite izindi imbaraga iruhande zitaturuka kuri wari uko ziva muri mwuka abo bose nyine iyo burya buri mwanya ibyo bintu bisomamo hari uyobora uko we ateye uko ministeri iteye uko mwuka amubona cyangwa na ubwe dopare ibyo yize cyangwa uko yitwa ibyo byose tubibanamo mu bantu burya n'ikipe ya futu ntabwo bakinnyi ubwo 12 ibitego byitirirwa ikipe yose ntabwo abantu bafite burya coach abazi urakara vuba uzi kwiruka unanirwa vuba ugira amahane aho bose bagakora ikipe hanyuma ibitego bikinjira ibyo rero nibyo twabayemo ahandi minisiteri zagiye zihindagurika cyane nyinshi cyane ariko ubwo muri cadre ya politique nta wenda utaza kugenda utakimbajije iyi manda niyo twagizemo abantu begura bamwe kubera uruyama ku bintu bitari bisanzwe nibwo twagize inteko ivamo abantu kugira ngo twasoje manda yasojwe haburamo bane n'umusenateri ubwo ndavuga nomema Dr. Gamariyeri wa wundi waruhagarariye urubyiruko w'umunyakamonyi sinibuka izina rye hari n'undi witwaga wavugaga waburera ngira ngo Jean Pierre Celeste comme ça hanyuma n'abarikane ejo bundi barikane we yavuye amasiga y'amezi abiri murabyibuka uko byagenze yavuye amasiga y'amezi abiri bavuga ati hari ibikoresho bya gisirikare yari afite akiri perefe none imyaka amaze mu nteko niyo yakoze ahandi birabonetse nayo biramutungura ariko buriya we kubera ko yavuyemo habusigaye nk'amezi abiri yasaga naho yarangije manda kandi yari yamaze kumenya ko atari ku rutonde kandi buriya ngira ngo hari ibigenerwa umudepite warangije manda neza uriya rero wagarukiye habura amezi abiri niba wenda ari nk'agashahara k'amezi ataratu bagombaga kumuha ubwo yabuze ayabiri n'ayandi ataratu y'uwarangije manda urahita make ku mudepite dusipoze niba wenda ahembwa nka bitatu by'amadolari ubwo ni 18
makumyabiri na bine by'idolari ni make se ayo ngayo yashize kuri iyo yashize kuri konte haza shadow haza icyasha nyine birandangira kumva ko wahageze ngayo ninge yabayifitiye na kadeni akaza ntibyaburari nanye ndavuze ngo kuyashyira kuri banke ushobora kuyashyira yo ari saving cyangwa ari deni niyo mpamvu yo amafaranga nkayo yinjiye muri banke imenya ko wahageze sibyo either wishyuraga cyangwa se na saving babonye bazaguriza abandi cyangwa se bakakwitega kuzaza ko buzacya ukaza kuguza ibihumbi 24 by'amadolari rero ntabwo ari amafaranga makeya yabuze buriye enfin ntago nzayo batanga kubarangije n'uryo nari ntanze so rero urumva ibyo byose ni byagiye biba narwo nawe ni ibintu byatunguranye na nimiburanire ye itanga amasomo ubwo nubwo ndi kugaruka muri cadre y'ubutabera rero nabivuze donc twagize imanza zitanga ishusho zose nta narwe rwasaga n'urundi zose zazanaga amasomo barikana Jean Paul Nkundineza Ndimbati Prince Kidi Bamporiki Rusesabagina na rya tsinda rya basankara bari abantu bose ku munyamategeko wa procedure cyangwa droit international niko yavanagamo ikintu kidasanzwe paraporo y'urundi rwanda nta narumwe rubuje rubanza rwari imisomo izo nizo ntanze izo nizo mvuzeho nk'urugero bafere besuri no rwakarasira narwo ruba rurimo urwenya rw'inda ntabwo ase nk'ikise si donc narwo ruba rurimo content kuko karasira aravuga no kwihakana abantu z'abacamanza kwiyama abacamanza ibintu nk'ibyo nabyo ni ibintu byagiye bi donc biri mu bintu twabaye munyini iyo myaka no bamuze izindi nizisanzwe ibindi nibisanzwe Ya Karege umuturage rero iyi mandi musigiye iki imibereho ye biterwa n'uwo ari we abaturage barimo kategori uhabwa VUP arukwe umunyamakuru rero ni umuturage nawe hari uko ahagaze umwarimu yarongejwe afite nawe uko ahagaze abaturage barimo ibyiciro ntabwo rero ntabwo tugendera rimwe buryo hari n'igihe nadunza memu na plan d'action ya manda hari abo iba mu byibashyize mu priorité hari abo iba yiyibagije n'utundi uri kubera kwibanze cyangwa se kubera wenda kubera ko manda yabanje bari bafite gahunda bagenewe n'urugero ubu sinakubwira kuse nitangaza kuri sari iki cyabaye RMC iracyariho Rwanda nta tegeko rishya nta kintu kishya cyabaye mu itangazamakuru cyo kora ejo bundi nibwo numvise bavuga online accreditation ni ukuvuga ngo ntabwo abaturage abandi basanzwe abahinzi bagerejwe ibikoresho byo kuhira bimwe wenda nabwo ntibikoreshwe neza bijyanye n'ubuhinzi imbuto ngira ngo hari na sezo twigeze kugira n'ubu ngira ngo ni iheruka cyane cyane ku bahinzi b'ibigori babonye umusaruro mwinshi kigeze no kugira ikibazo cy'ibiciro by'ibiribwa n'uyu ni ku muturage ibibazo bya transport ibirayi ibibazo bya transport mu mujyi wa Kigali ariko biza guhinduka gato abantu binyuramo umwe ati tuzaza imodoka 300 mu mezi atatu abivuga mu kwa gatatu kwa gatanu kurangiye undi ati hari igiye kuza ijana bihagurutyo cyukora nyuma ubwo ni muri minefura nyuma biza guhinduka ubona hari ibintu muri transport utumvaga ukibaza uti ni ibiki icyambere kuvuga babanza muri transport yo mu mujyi wa Kigali bati amakampani twahamagaye amakampani ngo apigane hatsinda atatu ntibatubwira yatsinzwe ntibatubwira n'icyatumye atsindwa ntibanatubwira icyo basabwe kugira ngo buzuze nabo bazatsinda ubukurikiye ubu byari 2013 ni mu yindi manda biraza byagomba kurangira 2018 ayo masezerano akavugururwa hagumaho ya makampani ibibazo birakomeza abantu bavuga abanyamakuru bakavuga abagenzi bakavuga none ugasanga harimo ikintu hari ibintu nka bitatu cyangwa bine nge ntumvaga ariko umuminisitiri mushya yaraje nyine nta nubwo yamaze ukwezi atarabikemura gasore yes
kuvuga ngo zoning ngiyimodoka ni uyu muhanda gusa ugasanga imodoka zirabyigana ahantu hatari abagenzi n'abagenzi barabyigana hatari imodoka ngo urumva icyo kintu bwacyo nta mubare urimo abanyayi modoka bari guhomba n'abagenzi bari guhomba ubwo ni leta iri guhomba kuko abagenzi bari bagiye kubaka mu mirimo yubaka igihugu iyo umuntu aheze Rwanda isi isaha ebyiri yaragiye gukora yaragiye gufungura mu isoko rya Nyarugenge dufise ubwo umusoro we wagabarutse kuko atinze niba umuntu ahagaze ku murindi yaragiye mu gacinjiro gukora intebe z'amashuri itariki yo kuzitanga iratinda abanyeshuri bazazicaraho batinze aba ntago babyumvaga noneho icyo ni kimwe hakaba ikintu kitwa gutanga lift ibara umuco wo gutanga lift wari wamaze gucika ngo baguca 200,000 rura ukibaza ngo uwo muntu kandi noneho rimwe na rimwe ukaguhaye na lift umuvandimwe n'umushitsi warayi wawe ugasanga ni ikibazo hakaba zoning gutanga lift memo no kuba washyiramo abantu bakwishyura niba ujyanye imodoka bibaze umuntu akavana umuntu akajyana abantu abanyamakuru rubavu akabashyigayo mu mahugurwa ari bugaruke akaza atemere gushyiramo umuntu akayizana vite ukibaza ibyo bintu wo byungukiruka mu buru nuko rero ngira ngo sini byari nka bitanu ariko ministre mushyashaje ibyinshi abihe umurongo zoning transport yasaga n'itagira planification fete umuntu ashobora gupanga ikintu cy'amezi nk'atandatu agatereraho mu ruhango niba kwa Yezu nyirimwe hari bibi nibi ruhango ikaguma n'imodoka 12 kandi abagenzi bagiyeyo bakubye ishuri 10 abahagendaga ugasanga ushinzwe kuyiplanifia ntabwo yayihaye imodoka kandi ubwo bari kuzibwira ngo nimujye nduba nta bagenzi bahari atari ukuvuga ngo situasiyo ihagaze gute aha ni muhashyira imodoka APR yakinnye na Rayon Sport ibyumba muhashyira urumva byumbira agenda uwo munsi abanyeshuri batashye bo mu majyepfo muhashyira imodoka ubundi donc byabisaba ngo umuntu ahore ameze nk'uri ku nkono cungana n'icyabaye yes kumwe inkono yicara yicunga yabira cyane ukagabanya inkwi yagabanya ntuza ukongera umuriro ibyo uwo muntu agabitera agashyiraho ubundi akagenda kwicara ati ndi umukozi wa leta ashana agezeyo ibintu biri gupfa ubundi wagombye kuba uhari umunsi ku wundi cyokora nyine impinduka zabaye muri minisiteri y'ibikorwa remezo zahise zizana ibyo bintu bitarumvikanaga urumva ni ibintu byinshi twabayemo muri kino gihe hari n'ibya interineti n'amafaranga y'abaturage ya interineti mu nteko bavuze bati nakira cyo ntago bacyo nyine ku giciro cya transport harimo na internet yo mu modoka kuna kantu gatoya cyane karananiranye nuko kwihorera se yawe priye biriya nyine abarimo ntuza abayizindi calculation ahubwo habaye mu bya transport byabayemo ni ibijyanye na nkunganire leta ishyiramo bamwe biza no kuyikuramo yego yayikwemeje ubundi ariko mbere babanzaga kurekarama ibirarane icya kabiri bakabazana igisubizo cyo kuvuga ngo turazana amabisi 300 kandi harandi aparitse mu bipangu n'aparitse hariya za Nyanza ucuri kugana Karembure no ku Murindi kose si kuki ahubwo atakora izi ngizi zihawe ubushobozi kuko banyirazo baravuga ati nkunganire batwemereye yabaye nka ya mabati ya ni byinshi ntabwo wavuga manda y'imyaka irindwi ntabwo wayivuga mu gihe ki cyane cyane none utari uyirimo kubirebera kure nibyo byiza yego binini biri muri ibyo hajya habaho impinduka nyinshi ngira ngo mu burezi hari n'ibindi byabayemo amashuri ya infirmiere umanza yaragarutse bakoze n'ibizamini bwa mbere aho rero buriya nubwo nyine wowe wenda uri kusaba ikisa na raporo ariko tudasesengura ahubwo uhita wibaza uwari wayakuyeho icyo yaragamije ni izihe nyungu yabonaga kumva ko ubuganga wabwiga muri kaminuza ukazaza ukavura icya mbere apprentissage y'umuntu w'imyaka myinshi hari ibyo batakibasha nonese ruma gufata mu mutwe mezo si guhuza n'umutima buryo ikintu ugikunda muri ya myaka yo gukunda nyine none umuntu wa 25 amaze kuba igihindugembe uramushyiramo affection ku murwayi gute ariga gutora irushinge ariko ntariga kumanaginga amarira y'uruhinja ruri guterwa
ibyo nibi hari ibyo wi ugomba kwibukira mutoya ubuganga burya nyuma mbere y'imyaka 20 ndwago ibyo bintu bisaba ndafigira biba bisaba ko biba muri wowe kurusha uko biri mu mutwe no muri no mu makaye ibyo ugomba kubifata hakirikare kandi nk'igisirikare burya umuntu winjiriye isirikare afite 35 burya ntuzamutege umusaruro kurasa zabimenye ariko kumabwiriza uzamuha amabwiriza aya challenging sibyo so ubu rero umuntu wa niyo proje ukuntu yari imeze yo kuvanaho za infirmière sinza aho yaciye sinza wayizanye sinza icyo yaragamije ariko hari ibyo batarebye urya si umwuga wakigukuze umuntu arabanza yige biologie na physique ya ma science atuma uhora mu ikayi uhora kubera amasomo ujusoka utareba urumva wamaze kuba mécanique noneho bajye kukwigisha ibintu bituma ngo kunda umurwayi kunda akazi noneho ubu wazaza ari wa wundi uvuga ngo umurwayi ari ku muryango saa 7 zirageze ndatashye tegereza unsimbura ariko bariya babyiga bakiri bato bakazamukana nabyo bihinduka umwuga nyine bigahinduka n'umuhamagaro ntabwo umuhamagaro waza nyuma 25 mu mutwe haba hamaze kujyamo byinshi ukaba money oriented ukabijyamo nk'akazi uru kariya buriya abaganga n'abarimu bigzirisa ikisa n'umuhamagaro wamuhemba menshi wamuhemba make yarabikunze ntabivamo ariko utabikunda abona ajya hari menshi kabona yigipiye kwa iki yabigiyemo ashaka amafaranga gusa ariko ubundi ubitangiye ugenda ubikuriramo buriya na za TTC aho twigaga niko bazamukaga wajyaga kubona ukabona rwose umwana wo mu wa gatatu yambaye itaburiya afashe ikibaho ateguye isomo arambutse mu wa gatatu secondaire ngayibaze rero ubimwigishije nyuma ya umuntu wo mu gatatu cyo yabaga afite twabaga dufite 17 agatangira gutegura isomo akajya kuriha abana batangana abahumenyi abahana urwo rukundo bese iyo affection akabimenyera uwo muntu wabitangiye kuri 18 agera 20 neza yarabaye wa wundi atiteye ngo bahemba cyangwa ntibahemba ariko kubitangira ukuze so ubu rero nk'ako buriya sinzi umuntu nyine ntababyibazaho nyine ukuntu byagenze ariko amahirwe nuko nyine bigeraho bigakosoka habayemo no kuringaniza ibintu bya Minerval ndibuka Dr. Valentino wa Maria buriya yakoze byinshi muri Minedic ikibazo bije prof wamukuyemo ntacyo arakora kadutegeze ibyo muri ministeri ya environnement urumva we yaringanije Minerval yongeza abarimu ibindi byo kongeza abarimu byo ni ikibazo agomba kuvugana n'izindi ministeri na Minecofine ariko kuringaniza Minerval ni umwanzuro ukarishye abamubanjije bari baratinye nge nageranaga naho ntekereza intumanza bari bafitemo n'inyungu ikigo cya leta kigasaba 150 hari ikindi gisaba 70 ubwo kigikubye gatatu kandi byombi ari ibya leta rwose bati iyi zone ibamo ibiryo bihenze narakarikiye cyambabaje icyo gihe nuko nasanze ikigo nizeho cyari mu bihenda kandi kiri mu biryo twakizeho twishyura bitatu gifite kandi ariko ejo bundi imbere ya regularisation nicyo cyari icyambere mu kwishyuza menshi kiri implant ahantu hari ibyo kurya kweri Kigali yose ariho ijya guhahira hari aho nge nageraga nyine nkavuga nti ababanjirije wa Maria hari ikindi kintu eyida bakoragaho bakababwa cyangwa se bari bafite uko bapangana n'abo bayobozi b'ibigo ariko ntabwo nabihamya nabyo amahirwe n'uko byacitse ikibazo kuba yarazanye uwo mushinga kandi yabyize neza bajya kuri tere bakarikira ibiciro buri kintu buri kiribwa cyose ikigo gikenera baragikarikira bakora basohora dokima nini cyane noneho bari kuvuga ati ndaya urumva niyo initiative ushaka gusanga abamubanjije batarabonaga n'uwo mwanya wo gukora iyo assessment akicara akavuga ati buri kigo gishyira Minerval gikurikije ibiciro by'ibiribwa muri ako gace
ntabwo byari byo uyafasha umwanya akagenda ku kigo akajya ku isoko akabara imiciro akagaruka mu kigo mucangahe atize ko mbona rimwe mu bahantu hari ibiribwa bihendutse mukaba rimwe muhenda yagera handa gasaga ati kunde base aho iki kigo kiri ahantu hari ibiryo bihenze kigaca makeye ibyo bwabyo ni no birenze ibyanditse mu nshingano fete kuko nabamubanjije barakoraga ariko bagakora ibindi cyo gicyo bakakishyira iruhande ntago babaga bicaye ariko wageza n'icyo akigira priority karakantu kara n'ikintu kidasanzwe kuko cyatumye ababyeyi bahumeka n'abana ariko nyine abadirekteri babihomberamo abarimu bamwe bati tubuze prime kuko abadirekteri benshi yacaga amafaranga angana gutyo yarangiza agatanga prime nayo itubutse niba ari kwishyuza 150,000 ku mwana umwarimu akamuha prime y'100,000 n'abarimu 40 abarimu 40 ubahaye 100,000 mu kigo cy'abanyeshuri 2,000 watse de sa senkani umva yusagura niyo menshi wabyumvise noneho abarimu nabo bajya muri wa mutaka ngo tubuze prime kandi bamaze kongezwa nabyo ntabwo byafasha umwanya bahita babyumva ko bari babanje kongezwa babone kuvanirwaho prime bumva kira kimwe samarike iyi manda cyane kuko karakantu keza kandi gakoranwe ubushake reka tujye muri manda igiye kuza kibwire ko wenda nihagira n'ikindi kiri buze mu mutwe cyaranzi yishize nacyo wenda turi bukigarukeho karege tukibona urutonde rw'abadepite abantu bamwe bati inteko iraza kuba speaker n'indi urayiyobora ahandi bati ubwo yari mu gakenke yamamaza kandida wa RPF watowe akaba ari uzarahira yavuze ati ni mu ntore nkomeze nkorane namwe n'umwana wanyu bati PM warazwe yego tuhishusho y'inteko ni guverinoma oya reka mere ku guverinoma yego buriya nuko nyine hari ibintu tugenda tukagwamo byanditse ariko hari nibikorwa umukuru w'igihugu akimara gutorwa keretse bivuze ngo wari uyoboye imana ishize siwe watowe ariko yatowe abakishobora kugira ibyo akora nkuko abonyeje ubundi byagenze Mujawa Maria uriya wo muri mifoto arabamuvanaho guverinoma iracyakora so kandi yanayi rishaforinze mbere gato yego icyo bishatse kuvuga ni iki rero kuri guverinoma icyashoboka cyose yaba kuvanamo umuntu yaba gushyiramo undi iracyashoboka ariko mu nyandiko bivuga ngo umunsi yarahiye iyo bakoranye irangiye ntibikiriho iteseswa ariko se muri pratique iyo guverinoma niba wenda duhere kuri ibyo yavugiye mu gakenke avuga ko Dr. Edouard Ngirente ashobora gukomezanya nawe nuko hari icyo nuko hari ibyo bacyumvikanaho n'uyu munsi hari ibyo batavumvikanyeho n'ibyatumara ntiyarara icyo ni kimwe ariko nanone turebe ngo guverinoma ikoze ino manda y'imyaka 7 niba yarakoze neza nkuko tubibona ono shanje parikipe kiganye ntabwo wahindura byo guhindura nk'umuhango kandi cya kabiri wakoragamo nabi kumuvanamo nta saha nta na rimwe bibujijwe kumuvanamo nk'uko byabaye nyine ejo bundi kuri Mujawa Maria so bifuzaze kuvuga ngo guverinoma iracyakora ishobora no gukomeza na nyuma yirahira rishe Romani imishobora no kuba mu kwa mbere ku mwaka utaha cyangwa se ejo bundi bakavanamo babiri mu kwa cyenda bakongeramo undi gutyo kuko ikipe iraziranye kandi buri wese afite inshingano yarimo akomeza icyakabiri ubanze wumve ngo kuzana umuntu mushya muri guverinoma haba harimo akantu kakambo haba hagamijwe inyungu ariko ntabwo zihita zigerwaho kuko urabanza umuhe kurero kare umusiga irangi ave mu mutwe havemo ibyo yararimo yari umwarimu muri kaminuza umugize ministre w'ikintu runaka agomba kubanza akavamo iby'ubwarimo byo kugenda muri kwasteri byo gutegura isomo byo gutanga tepe bimanze bimuvemo ikiministre kimujye mu mutwe uwo mwanya ntabwo ari gukora neza ari hagati y'igiprofeseri n'ikiministre so bivuze ngo kuzana umuntu mushya hari transition nubwo idafata umwanya iyo transition abantu bamwe mu kazi haba ari utuntu hari uduperiti nubwo ashobora kuzaturekipera icyo ni kimwe rero kuvuga ntabwo wazana umuntu mushya byo kuvuga ngo ni ukugira ngo aboneke amasura mashya gusohoya ni ukureba ese uwasimbuye mu byo yari arimo yabaye epuize
kuko buryo hari umuntu uza manda pa raporo ya target niba tuvuge wenda nka Minefra Minefra ntago nzi byo Jimmy Gasore yize na ntuza na Ernest sinzi ibyo bize byumbi batarukanye ariko niba ku ngoma ya Ernest harabayemo kubaka kuvugurura stade akabamo arena no kukurikirana ikibuga cy'indege cyahariya umunsi ko Minefra yashinzwe ni ibikorwa ari imodoka ari iki byose donc na za Rwanda ejo dushobora gukenera dushobora gusanga muri no manda harimo ko twagira nk'ubwato muri Mediterane nibaza nubiza mato rero bivuze ngo gasaba zagenda pazwe wenda ibyo yari uwo tuzanye ametriza bya bindi tugiye kujyamo ntabwo ari kuvuga ngo umuntu aragiye kugenda nukuba wenda agenda ya murenze cyangwa se ibyo barimo keneho byarangiye akajya mu bindi cyangwa se hakenewe ufite izindi mbaraga kuba byanze bikunze tujye tuvugisha ukuri ntabwo abaminisitiri b'intebe twagize bose nta numwe wasaga nundi hari wajyaga kubera impamvu ya politiki hari wajyaga kubera situation ihari hakaba n'ujyaho ngo twirukane mu murekezi Edouard gusimbura murekezi harimo difference nini cyane ariko murekezi yarari yabaye ministre w'intebe watanzwe n'ishyaka ubwo ni question ya politique na no kugabana ubutegetsi ariko noneho dukeneye noneho twagabana ubutegetsi twagira dukeneye no kuvuduka mu iterambere kuzana rero umudogiterane economy ufite za masters mu by'ubuhinzi niyo mpamvu y'Imana yageze gutya bitandukanye ni yugereranyije abaminisitiri bintu twagiye tugira bitandukanye na twagira mu ngo wagiyeho yakwigendera twagira mu ngo Imana imuha amahoro n'imigisha wagiyeho kubera amasezerano yarusha nyuma hakajyaho nyuma yavu hakajyaho Pierre Sete Rwigema kuko ava mu ishyaka rimwe na twagira mu ngo nizo calculations zabagaze hari ntabwo harebwaga agenda hari nabandi habaga hari iyo mibare yindi Edouard we rero yagiyeho imibare ariyo kuvuduka nabeguraga muri manda ntabwo nshobora kujyana n'umuvugizi niyo mpamvu wabonye ko we yaje guverinoma kujya muri guverinoma bikaba parimerite kurusha kuvuga ngo uhagarariye ngo woherejwe nande akareba ushoboye iki cyangwa akavuga ati dore niba agenda yo muri ministeri runaka iriho ibi nibi muzane kana so byose biterwa rero n'icyo ugamije so niyo mpamvu rero baba ite we na Edouard ntago naho na Edouard ntago yaje pare azari nyine niyo karikire bavuze ngo dore manda igiye kuza ikeneye ibi ninde urabijyamo basanga murekezi amaze gusaza yigiye iby'ubuhinzi ari muri PSD donc aribona mu ishyaka kurusha kwibona mu gupanga za gahunda ariko dukeneye ibyihuta bati Edouard bigwa kuri Edouard yari muri banque mondiale baranegosiye president yabivuze arahira tunamushimire ko yabyemeye arahandi yigeze abivuga se abwira avuga ngo dushimire kanaka ko yemeye umwanya tumuhaye ahubwo ari wushima ubundi Edouard we ntabwo yagiye kuri Twitter ngo avuge ati kizere mwangiriye Edouard yabaye ministre w'intebe twitaye afite abafollowers bangahera bari munsi y'ijana muri za mirongo bari muri za mirongo oya simbyibuka niba yarabishyizeho ariko niyo yabyandika bishobora kuba ari formalite ariko umukuru w'igihugu akavuga ngo tumushimire ko twabimusabye akabyemera nta wundi ministre w'intebe yigeze avugira ko gutyo kubera iki Edouard yari muri banque mondiale ameze neza ngira ngo yari nka nimero gatatu muri Afurika hagarariye ibihugu 23 ubwo ni hafi Afurika yose kimwe cya kabiri cya Afurika cyari icya Edouard urumva ntabwo ari hazari yabaye so bishatse kuvuga ngo niba koko gahunda ikomeje gutya bakomezanya ariko dushobora kugera ahantu dukubitana na jeri ikeneye ministre w'intebe uri diplomate cyangwa se kubera ibibazo wenda bimwe by'akarere wari muvuga ntabwo byaba bivuze ngo Edouard yananiwe cyangwa se ibyo Edouard yazaniwe bikagerwaho neza niba atageze ari ukuvuga ngo turavana ubukungu kuri kangahe tugeze kuri kangahe ahageze bamuha umwanya
yasubira muri Banki Mondiale yajya muri UN yafata idi ministeri yajya kwigisha icyo cyose birashoboka so nuvuga ngo impinduka muri kabineti ntago ziba zigamije abantu ahubwo nibyo bakora bikeneye umeza ati so rero nubundi nibyo twakwitega nyuma yirahira ibyahinduka byose ntekereza ko byaba bigendeye kuvuga ngo the portfolio igezweho hano ishowe na kanaka tuvuge urugero niwe nda muri cadre y'ubuhinzi muri periode yo kudrena ibishanga kujyo bizahinga umuceri tukeneye wize drainage ariko se niba hasigaye niba drainage irangiye dukeneye ko bahinga umuntu metrize iby'imbuto n'umusaruro no kugushakira abakiri tuzazanwa uracyumva izo nizo zimwe mu mpamvu zituma abantu bahinduka ubwo ko dufite minafete muri minafete dufite mu musirikare ubwa mbere si byo se n'ubwa mbere ese minisitiri muri minafete harya yabaye minafete yabaye efuru ariko ni majoro hano tuyateje efuru general quatre étoiles général à quatre étoiles urabyumva kubera uko karere gahagaze simbizi ibyo nibyo wivugiye okay muri ministeri y'umutekano uribuka ko yigeze kubamo Fazili irahagarara iricara hanyamvumba sinzi niba yarigeze anafungura ibiro yego nabwirongera ibaho bayizanamo gasana irakora ubu bashyizemo biruta docteur médecin ibyo ugendure ba uyu mu portefeuille Fazili nyamvumba gasana biruta bose hari numuhuje nundi CV byaterwaga n'igihari rero wongereho na zero na zero cyagiye itariho iriho ari Fazili ivuyeho iricaye igarutseho ari general nyamvumba ivuye avuyeho iraho inyuma bazanye gasana avuyeho hagiyeho biruta umuganga cyatse kuvuga ngo ubwo nukubera nyine ngo muri iyo periode dukeneye cy'umutekano keneye muganga don de polivara ni polivara kuko urabizi ko biruta yewe yabaye muri ministeri nyinshi ya no mu ntego na sena yarayoboye dukeneye polivara abantu amabackground zabo n'igihari ikibategereje nicyo gituma bahitamo ngo dushyiremo kanaka wii background cyangwa se tubyihorere ibiraho hatarimo ministre ntakiri gupfa ariko akaba igihe bavuga ati none warakenewe nangiye kubaza nti urebye noneho guverinoma dufite ubona nta mpinduka nyinshi zizaba ariko mise nkisubiza kugeza umbwira ngo no change par equipe kiganye keretse ntibigaragara ko hakenewe hari za ministeri cre hari ministeri ushobora gutanga ku mukado ukayiha umuntu kubera ko wenda aseruka neza afite imyumvire myiza ariko hari n'iyo ugomba gutanga ureba ngo uwo muntu tekinisite ye nkaziza nka minekofire ntabwo wapfa gufata umuntu ngo uraza utereka aho ngaho niyo mpamvu ubonye uziyera imyaka yayimazemo naba bantu uzana ba na nyirango na Claver Gatete yibaye bigihe hari ministeri ugomba kuvuga ngo cyangwa minisante ntabwo wayitangamo kado ariko ibyo bya siporo bya kiritire bya mfronoma byatandukanye nta minisiteri mfobeje ariko niba naguhaye urugero ko hari igira minisitiri cyangwa ntimugire ubuzima bugakomeza hari n'izindi zitagira abaminisitiri tukabaho ariko hari n'izabura minisitiri umunsi n'amasaha 24 ntituyamare ko niko kuri abantu bagiye bamenya ntabwo ari ukuvuga ngo hari ibyo noroheje uko niko kuri igihugu kigize ibibazo ntibikabe kigize ibibazo bikomeye dushobora kugira minisiteri zitarenze 8 ubuzima bugakomeza cyane rwose au contraire ba state ministers ni wo rimwe na rimwe ujya ubona ari aho hari aho bamushyizemo ari nka kado yanavaho nabwo iyo posti ikabavaka ahantu ukabona minisiteri imwe ifite aba state ministers babiri umwe yavaho ukabona uwo mwanya ubaye vaka uricaye kandi ubuzima bugakomeza ariko ntabwo
byose abarimo abarimo gukina ku mpamvu nyinshi politike kuko ayo makado atangwa ku buryo kuri impamvu za politike uburyo yitabiriye gahunda zinyuranye z'igihugu ariko harabara utapfa gushyira ahantu ngo nkubera ko ngo hamiriza neza reka mu nteko rero nicyo narimpereye abantu bari baje bati inteko speaker araza kubandi kuko urebye nk'iriya myanya itanu ya mbere ubu ngubu tuvuze uko bihagaze kuko inteko y'already yarasheshwe nta myanya itanu ya mbere urebye uko ihagaze irimo abagabo gusa kandi nk'igihugu muri gender ntabwo waraguze umutwe gender se none se muri top 5 habuzemo umugore byavuga ku Rwanda rutemerera gender iyo foto ubona ukuntu yabisa foto si ntabwo u Rwanda rubeshejwe n'amafoto ntabwo u Rwanda rubeshejwe n'amafoto biterwa n'ibi biterwa n'igihe none se ariko c'est un pays champion muri gender muri gender ariko nyine nyine gender ibuze muri top 5 iyo championship twaba tuyibuze je ne pense pas ikingenzi ni ukuvuga ngo nuko badepite mu badepite dufite mirongo abagore 52 kuri 80 none se championship urumva irenze iyo ngo nuko ngo muri top 5 nta urimo it's okay reka dutere imetero turebe ariko sinkunda kuraguza umutwe ngiye mbona kuba ko uriya mwanya byanze bikunze mu nteko cyambere ntigomba kubamo speaker w'inteko ntagomba kuba ari uwo muri FPL ko FPL ifite presidence ntagomba kuba PSD kuko ifite Sena urikumva donc agomba kuva mu yandi mashyaka nuvuga rero ngo ave mu yandi mashyaka azari n'umugore ni yindi mibare ariko kimwe muri ibyo ushobora kuba wagira ushobora kuba wa ushatse ko gender iba muri top 5 ushobora guhindura kuri supreme cyangwa primature inteko ika speaker ka umugabo hanyuma ho handi bagashyira mu mugore ngo ni urugero ushaka gender ariko icyo gihugu ntago uragira ngo ayo ni ya mafoto uri gushaka kuko ari wowe ubivuze uri gushaka kugira ngo UN yumve nanako isi yose yumve ko champion du gender en Afrique au monde u Rwanda muri top 5 ni habura mu mugore ushaka iyo foto ariko atari foto ugamije munteko ashobora kuba speaker ashobora kuba umugabo mu yandi mashyaka ari aramwe yaherekeje aramwe yiyunze na FPL cyangwa ayo muri opposition ibyo byose birashoboka ariko ubwo ni inzira ebyiri turashaka gukora cyangwa turashaka amafoto nidushaka amafoto ubwo tuzashyira umugabo muri ya myanya duhindure ariko nidushaka abakora n'umugabo yaba speaker kandi barahari kandi ariko n'abagore bashobora hari n'abandi mu nteko ashobora n'uturuka mu bagore ashobora kuba speaker kuko ndabyibuka wigeze kuba mukanaba na Marie Rose yari yaraturutse mu bagore kandi yayoboye impande ebyiri uwabanjirije mu Kabarisa uwabanjirije siko yitwara Donatira abaturutse mu bagore nabo birashoboka kandi barahari ni kisiyo y'inkisibuze speaker nuko kuorganiza gukurikirana ibibazo kugera gute nibyo bakamwutiya nyine bakamutyaza nta birenze ari abagore mu nteko barimo bayiyobora ariko inayobeye n'umugabo nta kibazo kirimo cyetse niba ari ikibazo cyo kugira ngo tugumane ya manota ariko ntabwo icyo cyonyine cyatwambura amanota mu nteko irimo 52 kuri 80 ntacyo byatwambura gihambaye rwose karege turi gusoza hari icyo wumva wakongeraho nta kirenze kuko burya igihugu cyubakwa umunsi ku wundi baba bakora natwe tuvuga hari n'ibihindukiramo hagati ntabwo ushobora kwicara none ngo tuvuga ngo manda y'imyaka 5 byose bizagenda gutyo cyane cyane ko nishize hari iby'isize bitarangiye bitagezweho igwingira nta kigabanuka guta amashuri ibintu nk'ibyo hari byinshi bizakomeza bicumbukura ku byo manda muri manda ishize hari n'ibindi bishyashya bizaza muri no manda
ariko nabyo uko bikorwa nabafatanya bikorwa baba araho hafi itangazamakuru societe civile secteur privé abafatanya bikorwa mpuzamahanga cyangwa bo mu gihugu bagenda bajya inama ikikorwa kimwe kikaba cyagenda bukeya kubera haje indi priority notamment ubujya wumva nk'imishinga umwe ari injinga tutacyumva stade ya Gahanga for example uwo ni umushinga ngira ngo ikimaze kugeramo ni cricket ikibuga cya cricket ariko tere irahari ushaka kujya kubona ukabona muri no manda haje wa kandi ka etape karenga kuri cricket gucyo gucyo progressivement uko priorities zigenda ziza hari nibipangwa nyuma byagira hagati bigapangurwa kubera haje indi urgence igihugu nacyo kigira urgence ni nk'umuryango no mu muryango ntabwo igihe cyose mvuga ngo mwapanze menu ngo yingo y'icyumweru mwapanze menu y'icyumweru ngo mwapanze mu mwaka muzagira muzajya gu promenade agisenyiwa kibuye cyo byose bishobora guhinduka aida kubera umwana yatsinze cyangwa se umubyeyi yarwaye ibyo bihita bihindura ya agenda wari ufite ibyo rero urumva kureba n'ukureba impande zose gutekereza igihugu n'ukureba impande zose nta na rumwe rusigaye ibyo rero nibyo tugomba kwitega ariko nyine izo mpande zose mvuze zikaba hafi nta wicara ngo ahumirize ngo harabo twatumye oya bagomba gukora namwe mureba raporo auditeur general yasohoka mukayireba ni iki kiri gupfa mukabaza akagira igikosoka ibintu byose itegeko runaka ugasanga wenda ririmo himo kasoro urabona hari ikiburamo muyo mubivuze hari gishobora kuba cyahinduka ubu ndavuga nkongeramo n'aba memu n'abanyamategeko abavoka urabyibuka ko hari bemere kuba baregera itegeko muri kurusu mu rukiko rw'ikirenga kandi bararega bagatsinda iyo babonye hari itegeko rifite ibyo ribura ariko buriya nabwo iyo bibaye itegeko rikaregerwa muri kurusu supreme ikirego ikagiha ishingiro yabivuze ngo abashinga amategeko aho hantu barasitaye cyangwa bararangaye bikaba byatuma tugera ahandi tuvuga ngo n'uburo bwinshi butagira umusururu ni gute abantu 80 bicara na staff technique bafite itegeko rikabacaho akazamo ingingi ibangamye ikabonwa n'umwavu kumwe bari 80 aho bigatuma bamwe batekereza ati siburiya ese cyangwa ese buriya ntiryakozwe na batanu muri 80 abandi 75 bagatora gusa nicyo biba bivuga ni umuntu umwe abonye error mu itegeko ryamaze guca iriya nzira yose akariregera muri kuru supreme bigahabwa ishingiro byabivuze ngo babandi 80 haraho barangaye cyangwa bakagenda mu kigare cyangwa mu maranga mutima y'umwe muri yabake muri bo rikabaca muri humi kandi aho twabatumye ntabwo wemere kugira iri humi yose agomba kuba akanuye so ubwo rero urumva nibyo tugomba kwitega ariko icyo shima nuko isa inteko irimo amaraso mashya menshi cyane kandi bafite ama experience anyuranye nabyo ni ibintu byiza cyane abantu bari ibigugu benshi bagabanutsemo hari n'umuntu ugeze kuba senateri nabonye ugiye kuza muri ino nteko Garikani Jukwa wo muri PSD Garikani niyo ngira yigeze kuba umusenateri uyaje mu nteko abahire urabyuka nabahire muri ministre access to justice na ADR alternative dispute resolution hajemo ba gitifu ba Jean Sauveur Kalisa na ntuza da umugabo wayoboraga etenseri gitifu wa rugerero mvano urumva nyemo na wa mudamu wari vice mayor akamonyi witwa Priska. Ehe, wara. Nabonye mbona wababyeyi Jeanette. Umunyamakuru. Yego. Priska. Priska ari vice mayor. Ariko Priska bivugwa ko ashobora kuba yarize n'inyange buriya. Nibyo. Barimo ugenda ukabona ko hari ibintu ushobora kwizera biraza bigahinduka kuko na maraso mashya ntabwo ari ba bantu b'ibigugu bavuga ngo twagize dutya harimo abagiyemo kubera ko bakoze
nka Kalisa na Mvano nyirango babaye abagitifu iyi myaka yose kuva 2006 ni hagira ikiza kireba umuturage cyangwa inzego zibanze barabisi ni hagira ibiza bireba ubutabera nabahire araho hafi nabandi nabandi bose doko harimo amaraso mashya ari cyo kintu cyo kwishimirwa twizera ko bazakora reka tubyizere ariko tugomba kuba hafi n'abandi twicaye twebwe tukavuga ngo twarabatumye byararangiye niho hahandi twajya duhora tubona bavuka babajyanye mu rukiko rw'ikirenga ubutabera muri manda dukosora iki iki kibona gikwiye kuyongerwamo imbaraga mu nguhi imbaraga ADR yo projet ya nabahire yari maze guraninga kuko hari ikigo bari baramaze gushyiraho inyamirambo ikigo cy'ubuhuza n'ubukemuramaka kugira ngo tugabanye ubucucike muri gereza n'ubucucike mu nkiko iyo tubivuga harabagira ngo turi gutinya turi kugira imbabazi abanyabyaha no kuwanga ko abantu bafungwa ariko hari uburyo bwinshi iyo ufunze engineer civil wakoraga umubyizi wo wabarirwaga nko mu 150 ukamufunga imyaka 6 bya 50 yasoraga aho kugira ngo umubuzane uti wowe hagararira inonzu umugwa mubyizi wa Sengana Emile ukawumubarira wabara kumubarira 40 akajya muri leta 10 ikagiwe na wagata ibyo bintu bigomba hagomba kwiga ubundi buryo bwo guhana wenda ibyaha biri criminel birimo violence kufata ku ngufu bwicanyi ibyo ariko nyandiko mpimbano cheque sans provision inyandiko itavugisha ukuri gutukana urukoza soni ibyo bigatuma uvana umuntu mu mwanya yaratunze umuryango we agasorera na leta ukamujyana aho ajya kuba dependa wa leta imugaburira iyo mibare ntabwo yumvikana ndukubyumva iyo mibare ntabwo yumvikana erega mbere najyaga mbona kera n'ubundi abantu bafunzwe babyazwa umusaruro irenze uko amutangana nibo bayubatse sinzi cyabihagaritse niba baracika gasimbizi ariko nanone kumva ugi docteur umudogiteri niba tarahohoteye umurwayi ari kuvugwa mu bintu wenda mu kibazo wenda cy'ubwambuzi busanzwe da ntaho bihuriye n'ubuganga wamufungiye mu ivuriro akavura abanyarwanda umushahara we akawugabana na leta agatahiwe ibyo nibyo iyo migezeho numva sinzi ukuntu meze kuko ubucucike mu magereza buteye inkeke kandi bwa no mu nkiko nuko kuko ubu ngubu buriya wumvise se umuntu ngo ari kuzaburana 2027 umuntu ukwicaye imbere se azaburana ryari gise se zaburana 2026 kuri kesi yageze muri RIB 2023 ibyo nibyo nkwita ubucucike mu nkiko nyine nuva kandi ubukererwe bw'urubanza na amezi 6 ngaho ibaze ubukererwe rero ubwanjye ubwo ni imyaka 3 oya nyine byageze mu rukiko 2024 mu kwa nko mu kwa mbere cyangwa mu kwa 12 kwa 2023 nzaburana mu kwa mbere kwa 2026 ubwo ni ubucucike mu nkiko rero ni kuba batashyira hafi seke imbere yanjye hari yumo nyinshi ubu batajya gutanga 2027 izo nizakabaye zigira iyindi nzira ibaza umucamanza wicaye aziko yareba mu madosi akabona urwo azaburanisha 2027 hakaba neza avuga ati nzarinda mpfa ntaziburanishije ubucucike mu nkiko ubucucike mu magereza ibyo bintu nta nyungu ntacyo mbu n'u Rwanda rukuramo ni ugusatisifiza amategeko ariko abantu ibaze wenda ibaze nk'umuntu bahave 2027 afunzwe by'agateganyo ubu nanjye ndabivugisha amatama yombi kubera ko ntafunzwe ariko ibaze ufunzwe 2023 urubanza rwawe kabisa 2026 murumva icyo cyo kigomba ku sizi ukuntu nabivuga ariko tuzagira tuzareba n'ubundi buryo tugenda tucyumvikanisha ubundi numvaga nyine nabahire iriya projet ya nabahire yagomba kugira imbaraga ikarenga izindi systeme zihari yari gutuma nibyo byose nibyo byabashyize 2020 kombye byongera bikamanuka ariko naho ari nabasize ntago twagira ariko bagomba kugira iriya ikagira imbaraga cyane ariko ubundi rwose ubucucike muri gereza nta nyungu mbonamo ubwenge buhicaye bupfu busa engineer akirwa turu na repulse muri gereza chantier zabo zabazikorera follow up ibiraro biragwa imihanda irika inzu zirakaka abinjiniye bari muri gereza
ukambwira ngo ninde ubyungukira ni itegeko ryonyine ntabwo navuga ngo hari umuntu ufite inyungu ni itegeko gusa ariko iryo tegeko itegeko ni ryonyine naryo rigomba kugera aho itegeko rimanaginga sosiyete irimo abantu abantu ni bagomba kugira uruhare mu kugira ngo rya tegeko turirebe twarigabanyiriza ubukana twarishya gutari ku sinzo bavuze ngo dufite abantu barinda amategeko aho kugira amategeko arinda abantu eh nibyo nibyo yigine ofete nubundi gereza zuzuye parce que twubahirije iby'itegeko rishaka kurusha ko twakubahiriza iby'abantu bashaka ubundi hari hagombye kubayo umwicanyi ibintu biri criminel birimo violence ujura ruharugwa eh ariko umuntu w'iby'igitoki kubera kubera inzara w'iby'ihene umuntu w'iby'igitoki ubundi wakamuhanishije umuntu w'iby'igitoki wakamuhanuje gucukura imyobo 10 nibura agashaka n'insina akaziragira akazikora kugeza zanya cya gitoki yibye akaba yishiye ibitoki 10 hari yasa ari gukora iki imirya umuryango we wanyiri igitoki n'uri ufunzwe barimo bararyana hasa abana babo barahurira mu barakina futu buri umwe ashaka akaguruka mugenzi we kubera iki umwe umuryango umwe afungishije uwo mu wundi mu gihe umuzanye uko ngo tidore umurimo nterera insina 10 uzikurikirane mpaka zanya igitoki nka cyakindi wanyiri bizageraho nibyera banabisangire bizageramo hagati najya kuruhaburira nyirurutoki na nyirukurutera bahurire mu murima baganire aho hari ni kibazo ya karage wakoze cyane asante sana reka tugushimire ubwo ibindi tuzabikurikirana nyuma yirahira ni ngombwa nkuko bisanzwe iteka rega ntabwo usibye nawe w'umunyamakuru n'umuturage usanzwe ugomba kwicara ukurikirana ibyo leta ikukorera ukayunganira nawe uri umufatanyabikorwa wayo embo citoyen ntabwo ushobora kubona leta iri gukora nabi ngo aceceke wabinyuza mu itangazamakuru wahamagara kuri radiyo wakwandika ariko ugomba kuba ubireba kandi nabyo barabikora abaturage barabikora abahamagara bati dore hano ikiraro kiracitse dore hano hari umwobo ushobora kugwamo abantu dore hano hari indiriya za mayibobo zitera n'ibyuma ibyo byose si uri kunganira leta akoze cyane mwakoze namwe abari badukurikiye asante sana Skyline Consultancy and Engineering Limited ni kampani y'ubwubatsi izobereye mu gukora ibishushanyo by'inzu by'ubwoko butandukanye. Turi abahanga mu byo dukora, sugupapira. Tugufasha gukora inyigo y'umushinga w'ubwubatsi, tukanagufasha kubaka. Ukeneye inzu cyangwa ibibanza bigurishwa, ntuziyaze kuduhamagara. Niba ufite inzu yatewe na imidite cyangwa inyubako igeretse, wameneye dare hejuru ariko ikabiva, hehe no kubyihererana. Tugane tugufashe. Turwanya imidite mu nyubako yawe, tukanakora waterproofing hejuru kuri dare cyangwa muri piscine. Sibyo gusa dukorana interior design mu nyubako yawe tukayiryoshya ku buryo bukunyuze niba kandi ukeneye gukata ibibanza mu butaka bwawe cyangwa gukoresha fiche cadastrale tugane tubigufashemo wizu yaza dusangaho dukorera mu mujyi wa Kigali ahahoze Cole Belge muri Norsken ku muhanda KN 1 wanaduhamagara kandi kuri 07/788/4072 Skyline Consultants Engineering Limited kubaka ibiramba niyo ntego yacu.